Akantu bakita inkindi. Inkindi. Ndakeka bamwe muri mwe mwaka bona. Ndakeka bigo mwaka bona aka kantu bakita inkindi. Aka ntabwo gateretse ahubwo ni umugano. Aka kantu bagakoreshaga hari harimo duceri twaratakaye ubwo. Aka kantu bagakoreshaga basevinga amafaranga nagase bayabika. Uragafata ukabikamo amafaranga yawe ukabika amandi kabaga gashinze inzu za Kinyarwanda nta sema zabagamo kabaga gashinzwe inyuma y'uburiri wanyuma ugafata n'ikindi ariko kakoraga n'undi mumaro abanyarwanda bakunda gitabi iyo rero yashaka kumutaba atabyutse nangwa se no mwijoro hagati yafataga kabaga gashinze inyuma ye urabona ko ari karekare n'uburiri bwa kera bwabaga ari burebure agafata mutabi akanya adahagurutse akaniko bita inkindi iki nicyo bita urusyo turanaza gusya